Koko si ubu koko ibintu nakoze ni ibiki koko, Mana yo mu ijuru? Ko bwa mukuru wanjye ni ngo nari ndi kuharanira kubwica, sinabwishe, ntibyagezweho. Ariko Mana we, abantu bamfashije ngo turi gushaka kubwica, muri Mirenge yigiriye hanze, data nawe ubuze koko. Ukuntu ubukwe bwa Mutesi bwari bwiza, use naruhiye iki koko? Use koko Mutesi azambabarira? Ubuse nzahera he koko musaba imbabazi, Mana yo mu ijuru? Fabiola narigenje pe, na mama sinkimuvugisha neza, nawe ntakimvugisha neza. Ayiwe Mana yanjye we, wamfashije koko. Muraho mukanku? Yes. Beatiri, muraho cyane. Muraho neza? Yego. Iyi nzira se urajya he? Mbonganya hano hirya. Ugiye gukora iki? Aka hari umuntu ugiye kugura agacupa. Ndabona usigaye wambara n'agatenge keza, ndabona wowe waratse. Ngomba gusa neza, mfite umukwe unyitayeho. Ngo umukwe? None nta kado bampaye se? Baguhaye kado none uzijyanye mu kabari. Ahubwo nkubaze. Ubukwe bw'abana bacu se wabubonye utema? Ngewe ubukwe bw'abana buriya se ni ubukwe? Ubukwe ni ubw'abana banjye, buriya ni ubukwe. Ubuse ubwe n'ikirimba bafite gahunda yo kubaka, abantu bataramara n'umwaka utangiye kwishima kano kanya. Bazubaka se ku buhe burere wabahaye wirwa mu kabari? Noneho ishyari riracyakurimo, umva bwarabaye Beatiri. Ubu kugeza iyi saha uratekereza ngo urebe kuri urimo woheka abana? Urajya mu kabari, ejo uzaba waryamanye n'umukwe wawe utazi uko byagenze, wasinze. Gabanya inzoga, gabanya inzoga. Ese nzazinywa ikibyimbya kimeneke? Umugore ni uwakoze akigira, umugore ni uwakoze akigira, akagira amafaranga, akajya agurira n'abo bagabo atiriwe bamuhonga. Ejo bundi wanze mu ishyamba, ugiye kujya muri rogi, uzashobora kuryama ku gitanda mawe? Ntakiryamaho. Yewe yewe, shishikara. Umva, wari uzi rero ko butazabanga umukobwa ngo yabyariye iwabo ngo nta gaciro agira. Umva bwarabaye, na Fabiola ejo nzamushyingira agahinda kakwica. Yewe, nta shyari ngufitiye mukangu, nta shyari ngufitiye ry'abana bawe, kuko ntaho bagera abanjye bariya bo bose nta mahirwe ndi kubahereza. Uranabeho kandi utantereye. Umva, genda ahubwo utatuma icyaka kinyica diwa shano. Mbega ba mwana babi we, mbega ishyano ngo ni ba mwana we. Ipu! Umugore wirwa mu kabari akabura guha abantu uburere, ubwo se uzagarukira hehe? Ndakuvumye. Chérie, ubu se sha njyewe mba mbona ari atari Imana yaradukoreye ibitangaza pe. Nawe ujya ubibona ko ntajya numva usenga siyishimye. Ubwo we ugiye kunsebya njya ndara ndasenze. Ntabwo njya nkumva. Rahira. Okay, ubutaha uzajya unyumva. Ntacyo. Shabura ba Fabiola bande na bande, ahubwo suzi ko ntaguhaye inkuru. Nimeze ute kandi? Uribuka mwohereza abasaza babiri mu rugo bazanye amafaranga y'inkwano ya mbere. Ndabyibuka. Buriya ni ubwa ngo papa yahise yiba aragenda. Reka reka. Kugera na n'ubu ntaragaruka no mu rugo. Yewe isuku yaba adateye neza. Umva ugeze umubona mu bukwe? Ariko Chérie, turashima Imana ko bwabaye, sibyo? Kandi bwagenze neza uko twabyifuzaga. Bwagenze neza cyane. Nubwo abari bagamije kubwica bari benshi pe. Amagambo yari menshi, wabyariye iwanyu. Ngo umukobwa ngo wabyariye iwabo ngo nta jambo agira. Ibyo sinari mbyitayeho Eric, ngewe rero. Amagambo bavuze. Gusa nyine warakoze. Warakoze kunyizera. Kandi nanjye nzakumira umwana mwiza. Urakoze cyane. None se Karame. Harya uzi koko na papa wawe ntamubonye mu bukwe? Nyine yacikanye amafaranga, mama nyine. Uretse ko nabonaga no mu bukwe hari abantu bari kujujura bakubite. Burya ntore kubona ukuntu nari imeze. Ntabwo nari indangaye, ahubwo nari gukurikirana abantu ukuntu bimereye. Hari abari gukubita ibipfunsi mu ntoki, hari abari gukoma agatoki ku kandi. Buriya nyine hari ababyeyi baba bafite abana babo wenda batabyariye n'iwabo ariko babuze abagabo. Ntabwo se Ugasanga ari kuvuga ati kiriya cyobo cyabyariye iwabo none kibonye n'umugabo. Niyo magambo menshi rero baba bafite. Ntabwo se Umutesi chérie, Karame. genda ukoma urusyo dukome n'ingasire. Wabonaga uriya mugore wa papa uba ari kureba neza? Oya, buriya chérie, njyewe uriya mumama sinzi n'ukuntu njya mubona pe, njya mbona ameze nk'umuntu ugira umutima mubi. Shana Mute, ntabwo nanamurenganya. Urabona namenye papa nshaje, mvuze Ntabwo. ndetse mfite n'ubukwe, kandi wabonye ibyo papa yadukoreye. Nawe uri umugore we, ntiwabura kugiramo akantu. Ariko reka tureke kubitindaho, tumufateho ijambo. Buriya gihe nikigera azahinduka, abone ko ibyo aba arimo atari byo. Ahubwo amutegurire akaji. Harya ubu harya none hari umukino wa Arsenal urimo. Bo, ariko reka nirebera agafilime. Ariko mbere y'uko ureba filime, Bireba. hano hari ikiganiro tugomba kubanza kuganiraho. Ikibazo kiri hano mu rugo, abana babuze minerval. Zana amafaranga tubarihire. Turi amafaranga tubarihire? Harya ntayo wizigamye? Wongera nde? Nzajya nizigama uvidura, nizigama uvidura. Amafaranga yose nari mfite ntabwo yakuye kuri konti ngo uri kuyakoreshereza cya cyana cyawe cy'ikirara wararungutoye usesagura buri munsi. Ngewe ni ngewe wabonye uzajya uhora wizigama ujyana, wizigama ujyana. Ariko nayo mba naguhaye. Warayampaye, nawe ujya kureba aho nayasize nimba warayampaye. Bo, ariko nta kibazo, abana bo mu mafaranga bazayabona bajye kwiga. Bo, none baraba bicaye, ariko ejo baziga, nta kibazo. Bicare nyine, habuze iki? Si ukubera wowe byose? Ni mu nzoga niho bakubariza bikemura ibibazo byo mu rugo, byarakunaniye. Bo, ariko nta kibazo. Ubwashize twari mu nzu nziza, inzu iragurishwa kubera gusesagura kwawe. Tugeze aho twongeye kubura umutwe, uraviduye ngo uri gukoreshereza abana ngo ubukwe bw'abakire, ngo bamenye ko uri umukire. None tubuze amaminerval y'abana. Ngaho yazana. Bo, ariko nibyo, ariko nubwo bimeze gutyo bwose, bo amafaranga ntayabonetse nonaha, ariko ejo azaboneka, nta kibazo gihari. Turi gutera ikibazo, ahubwo reka njye kuryama. Ujye kuryama cyangwa ntujyeyo, aya mafaranga none urayazana. Minerval y'abana urayimpa pe, ntibishoboka ngo nkomeze nkurebera, naba ndi kwica ubwenge Kuko gusa. nakoze amakosa, ariko ibyo umugore avuga nibyo. Narahemutse, narasesaguye, sinabiha agaciro, narakosheje, ntabwo bizongera. Yo, se byanduye pe. Mama, ma se mama Ikiri nawe kumpamagarira wagishwewe? Ego ko so kuzumbwira nabi noneho. Ni igiki uri kumpamagarira? Sema wagiye ko kuvuga neza. Vumvura ibyo vumvura, uracyakunsakuriza. Sema papa bundi yagiye he? Subiramo, ntabwo numvise ikinyarwanda uvuze. Se, ibi ni ibikira nese? Ubu ntabwo unyumvisha koko? Ndakubajije, papa yagiye he? Papa yagiye he? Ndabara kumukubaza wowe mwihugikanaga buri munsi, uri kumbaza Matiyasi nkande? Inama yo kugambana mukiba inkwano se, uri gutekereza ko ni igicuku uri kumbaza? Ubona byari bwanshira mu mutwe? Papa yagiye he? Kada aha. Hebika inzikada cyangwa urasingwa mva imbere washyano, ntabwo usaje umutwe. Ubwo icyo nicyo wari umpamagariye? Matiyasi yagiye, agiye kukarwa.